Uvuye ku byo ngiye guhamagara nakubura telefone wayivanye ukabije amasaha uvuye usigaye ukorera se ikigo cy'ubutasi ku buryo wirirwa umenya aho nagiye aho navuye aho ngi buri kimwe ngende umugabo wawe ngomba kumenya uwavuye wagiye hehe mu buzima naho babuze bambura umugabo wanjye ikindi kandi wikwirirwa unanira stress umwe n'amahoro nibereye muri mudu nziza nizeye ko twumvikanye uri muzima urabona ndwaye cyangwa waranduze icyo koza wenda waranduze ubwo bukene bwawe ariko nabwo ni vuba hagake gake nkabusohokamo ujya witekerezaho ubundi nditekerezaho kangana iyi ni mobile ntabwo ari fix unabyumve ubyite ikindi kandi ufite n'amahoro amahoro amahoro Andrew yes ase jo kumaze iminsi utaza ku kazi byagenze ngo cyabyoreye n'ukambwira uzi wa mugore ko byagenze se aba yansashije noneho yaranatongeye sinzi ngo yagiye he yaragiye ee umve ngo ndi kugarama mu rugo njyenyine sinzi ahantu yatorongeye umve ngo ngiye gusa rero ejo nari nagiye kumureba nyine nagiye kumuhigahiga ntabwo wamubonye ariko ntakundi fone amaze iminsi aje kugushaka kugushaka urimo ideni fone isheke ndiye se ko mwishyura isheke ndiye ndamwishyura nta deni muri kaye fone ko mbona kagukunda ubundi yabaye ari we mwikundanira nyamara burya ashobora kukurutira uriya nta nubwo yagusasa umwana wicuruza ibisheke ubona ukuntu asa reba ukuntu asa aremera akikorera indobo n'ibisheke mu nzira ntabwo naba maze kuva muri rwa sega y'umugore dore umwaragiye mwitege kuzana mu undi ahubwo byatuma nsara byihorera burundu imana ntizapanga nyine by'abagore umenya atari umuhamagaro wanjye ntakunda ntakunda ariko buri imana izi impamvu yewe sushe ubundi kuki uri kwihuta ntabwo ukazi ariko amasaha yanjye mbese nta kuntu wakica yica akazi reka kubera iki ndashaka kugumana nawe ariko naza kugaruka ryari mu kanya gusa bw'imineke ntabwo urabona nta kintu kibura hano natetse neza nkora aho uzi ukuntu buriya ngewe nduha ndumva twashaka umukozi bifashe gute bifashe nyine imirimo yaha pe umva rebyo pe umwana uzi ko mba nabishye uri kunseka icyo kizu ni kinini uri kunseramo ni ukuntu ureba iki kizu ntashaka kugitera se nawe umukozi we nta kibazo ntabwo se abantu bamukora ngewe nzi amakampani menshi cyane aranga abakozi buriya aho umwizeye neza nta kibazo nta kibazo njyewe ni umugore mwiza rwose ngewe kakinga kandi ntusubirishemo cyane ntabwo wari kugenda uta Ibirebire byeru n'ukuri, si ko mumaze iminsi kugera aha ngaha no kubaka. Ntabwo nagize n'abambaza abashuti wawe, mumaze amakuru yawe kugira ko ntayazi.
Ibintu byose ahantu uzajya ubikora n'icyo ngorara ugakuramo n'iyo myenda
Ты не видишь?